Uyu munsi mu gitondo ku isaha ya 2:30 ni wakinyi bagira kuri 70 bahagurutse Nyanza mu majyepfo Rwanda berekeza mu mujyi wa Rubavu aho bagombaga gusoreza hari ku ntera kilometero 180 ariyo ntera nini muri Tour du Rwanda y'uno mwaka. Mu nzira bari bari kunyuramo basanze abafana babiteguye ku mihanda ni mu murenge wa Jenda muri Nyabihu ahazwi nko kuri Sashwara hafi yo kuri Kora. Ni wawo wa Bosco Nsengimana, Didier Munyaneza, Patrick Byukusenge, Bonaventure Uwizeyimana, Gasore Hategeka na Eric Nduwayo. Gufana barimo abagiraga bati Bosco wacu ni Tiger. Munyaneza nawe ntawe muhiga hangaha ikamba rya Tour du Rwanda rigomba kuzataha iwacu. Ibyishimo byabo byaje guca mu myanya y'intoki nyuma gatoya. Umusuwisi Simopelo yageze Rubavu yandikiye abandi bose akoresheje amasaha 4:32 n'amasegonda 20. Umunyarwanda waje hafi yabaye Munyaneza Didier bakunze kwita Mbappe muri iyi minsi wasizweho na Pelo wa mbere. Umunota umwe n'amasegonda 31 kwitwara neza kuri uyu musuwisi kwatumye Joseph Areruya umwambaro w'umuhondo awutakaza ku munsi wa gatatu wa Tour du Rwanda. Uyu musuwisi wese afata umwambaro w'umuhondo amaze gukoresha amasaha 7:50:22. Uyu urimo kurusha Areruya Joseph ku rutonde rusange kubwe ngo nta kizere yifitiye. Ntimugire impungenge, mwize ko ku munsi w'ejo nimugoroba umunyarwanda azongera akawisubiza. Ndacyari kure njyewe, ntekereza ko nazatsinda kandi gace hano kurusha gutwara igihembo cyo ku rutonde rusange. Nzi neza ko abakinnyi b'abanyarwanda ntari ku rwego rwabo, cyane cyane mu kuzamuka imisozi aho bigaragaje. Ku ruhande rwa Areruya Joseph yasemo gutanga umure ku banyarwanda kubazisubiza umwambaro w'umuhondo. Ko nataka kandi ko nanjye naje kunanirwa kubakurikira ko naje kunanirwa biba ngombwa yuko nanjye nakazo umwenda w'umuhondo. Gusa ikizere kiracyahari cyo ko twakunye tukisubiza yore jezi. Umwe mu bakina umukino w'amamodoka mu Rwanda yewe no muri Afurika akaba n'igihangange muri uyu mukino ni Jean-Claude Davite. Uyuretse gukina umukino w'amamodoka asanzwe ari n'umufana umukino w'amagare, yasabye abanyarwanda kudacika intege bagakomeza kwigirira icyizere. C'est dommage que le Rwandais n'ait pas gagné. C'est le meilleur. Birababaje ko umunyarwanda atatsinze. Niko bigenda muri sport ariko. Umwiza kurusha bose ni utsinda. Turi ku munsi wa kabiri w'isiganwa rizasozwa ku munsi wo ku cyumweru. Abanyarwanda bakomeze bigirira icyizere. Ntari rarenga. Kara gace kagoranye. Numvise ku kinyuranyo cyari umunota umwe. Ariko ni ngombwa ko bakomeza kwigirira icyizere. Il faut garder l'espoir. Muri isiganwa ryasojwe ku munsi wa gatatu mu mujyi wa Rubavu. Hari abafana benshi. Yewe n'abaturutse hirya mu gihugu cya Congo. Umwe mu bakongomani we yagize ati naye nabyumvise ko waza kubisiganwa kuri uyu munsi numvaga ari ibyishimo ntaburamo. Ati iwacu ntabwo tugira nk'ibi. Mina nona ni muzuri leo ni furaha kabisa. Mina furahia hii matende nyina tendeka ka mwaishi yetu ya bavoze ya Rwanda. Nilikuwa nakuya kuhemea huku me bikabidi sana nilisikia bia hivi nikasema nikuwe shiriki juu ni raha ni furaha sana. Umunezero w'isiganwa ntukomoka ku magare gusa, unakomoka ku baterankunga ba Tour du Rwanda ari bo Coge Bank na Skol. Abo mu gihugu cya Congo nabo bagenewe ubutumwa babwirwa yuko ahantu kubitsa amafaranga yabo ava ku birombe by'amaya y'agaciro bacukura ku inzira yo kurekezamo nta yindi ari Coge Bank. Theonestine Mukabanana ashinzwe kwamaze ibikorwa bya Coge Bank mu gihugu yamuhaye karibu muri Coge Bank kimwe n'abandi bakongomane bose baza baganisha imirya Coge Bank hano i Rubavu ni hafi yabo. Ntabwo bibavuna kuko serivisi zose bakeneye urabona bari abaturanyi bacu bakoresha cyane cyane amafaranga y'abanyamahanga amadolari. Rero hano iyo bakeneye amadolari baraza ishami ryacu rya Rubavu rikabafasha, ufite konti agahabwa serivisi zose yifuza ndetse ashatse rwose no kubitsa no kwizigamira ibintu byose banki ikora n'abaturanyi bacu muri Congo. Serivisi yacu barayihabwa. N'ubu ngubu ndabizi ko baje muri Tour du Rwanda uko bakunda ibirori nk'uko mubizi. Ubu baje kwitabira Tour du Rwanda kare dufite ibyiza byinshi twari twabateguriye. Rero nabo bari benshi twari turi kumwe. Skol nayo iserukana kayabo karanga 50,000,000 muri isiganwa itanga mu buryo bwa cash n'amafaranga yandagenda mu bindi bikorwa birimo kwamamaza no gutanga ibihembo bitandukanye ku bafana. Yavuze yuko yishimira gutera inkunga Tour du Rwanda, isiganwa rikomeye muri Afurika kandi rinezeza benshi. Skol yakomeje ivuga yuko aya mafaranga itanga ari ukugira ngo inezeze abakiriya babo. Hari uburyo bw'amafaranga
ariko hari noneho n'uburyo bwo gutanga ibintu bifatika bitandukanye nk'uko mubona ahangaha tuba twatanze iminyobwa ku bantu bose bariho barakora muri Tour du Rwanda ari abashyitsi cyangwa Equipe Technique abanyamakuru abantu batandukanye noneho tugatanga n'ibindi bihembo duhemba umuntu watsindiye etape buri munsi tumugenera igihembo runaka noneho kandi dufatanya na federasiyo gutegura umunsi mukuru usoza Tour du Rwanda ari uzaba ku cyumweru ku mugoroba uko kuri ayo dutangira mu gufasha Tour du Rwanda yonyine federasiyo ari muri miliyoni zirenga 50 ariko noneho tukagira natwe budget duteganya yo gukora ibikorwa byacu nk'uko wenda mureba hano inyuma hari ibikorwa turakora naho twageneye budget yayo nko guseka neza ruzaseka nyuma useka neza muri Tour du Rwanda y'umwaka si Simon Pelo yewe si Valence Ndayisenga Bosco Nsengimana Eyob Metkel Joseph Areruya cyangwa ndi useka neza nuzaseka ku munsi wo ku cyumweru ubu nange simuzi biracyagoye kumumenya reka tubitega amaso.